Ubwoba bwinshi bwongeye kuzamuka mu mitima y'abakunzi b'itsinda riririmba indirimbo zo kuramya ndetse no guhimbaza Imana. Iri ni itsinda rero rigizwe n'abavandimwe babiri, Ishimwe Vestina ndetse na Kamikazi Dorcas, bavuga yuko ubwo Ishimwe Vestina agiye gukora ubukwe, agiye kubana akaramata n'umukunzi we Idirisa Ouedraogo, ndetse bakavuga yuko ubu byaba bigiye gushyira iherezo ku muziki wabo bombi. Rero ndagira ngo nkubwire ukore subscribe, ubundi tuze tukuramburira iyi nkuru tukubwira byinshi bikomeje guhangayikisha abakunzi b'iri itsinda. Byose byatangiye ku itariki ya 15 Mutarama umwaka wa 2025, ubwo inkuru yasakaraga ku mbuga nkoranyambaga ivuga yuko Ishimwe Vestina yasezeranye imbere y'amategeko n'umukunzi we w'umunya Burkina Faso Idirisa Ouedraogo, ndetse bikaza kuvugisha abatari bakeya ku mbuga nkoranyambaga, dore yuko bari basezeraniye hariya mu murenge wa Kinyinya mu karere ka Gasabo. Abantu bakomeje kugenda bavuga yuko uyu Ishimwe Vestina yabashyingiwe hakiri kare, dore yuko bari bafite impungenge yuko agiye gushyira iherezo ku muziki yakoranaga n'uyu Kamikazi Dorcas, akaba ari na murumuna we, dore yuko umuziki wabo ukunzwe n'abatari bakeya baba hano mu Rwanda ndetse no mu mahanga. Bakomeza kugenda bagira impungenge nyinshi bavuga bati ubu nibyaba birangiye, dore yuko na Ishimwe Vestina yakomeje kugenda ajya ku mbuga nkoranyambaga atangaza yuko umuziki wabo utarangiye, bagiye gukora ibishoboka byose bakazakomeza gushimisha abakunzi babo. Ariko noneho kuri iyi nshuro byongeye gufata indi ntera, abantu bakomeje guhangayika ndetse banagira amakenga bavuga bati ibyo Ishimwe Vestina yavuze bishobora kutazakunda mu by'ukuri. Ari ibintu byinshi rero bakomeza kugenda batangaza n'ibyo bashingiraho bavuga yuko bitashobora kuzakunda, nyuma yuko ku itariki 22 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka wa 2025 uyu Ishimwe Vestina yakoze ibirori byo gusezera ku bukumi bwe, ndetse itariki y'ubukwe nyirizina ikaba yarashyizwe ku itariki 5 z'ukwezi kwa karindwi umwaka wa 2025. Bakavuga yuko iyo tariki izasiga iri tsinda naryo ritazongera gukorana, cyangwa se rishyize iyi tariki izashyira iherezo ku mikoranire ya murumuna we Kamikazi Dorcas, kubera yuko Ishimwe Vestina atazongera kubona umwanya habe namba bitewe n'impamvu zitandukanye bakomeza kugenda basobanura. Rero basobanura yuko impamvu ya mbere ishobora kuzatuma aba bombi batazongera gukorana umuziki ngo nuko n'ubundi batazongera kubana nk'uko bari basanzwe babanye, ngo bajye bicarana igihe kirekire ndetse babe bari kumwe muri studio bandika indirimbo bahuze n'amajwi nk'uko bari basanzwe babikora, dore yuko namwe mubizi yuko gukora indirimbo ari ibintu bigora cyane, bisaba kuba abantu bari kumwe bicaye hamwe bari guhuza ibitekerezo, bari kungurana ibitekerezo ndetse bareba ibyo bashyira mu ndirimbo n'ibyo bakuramo. Umwanya wo kujya muri studio uzahita ubura bitewe nuko uyu Ishimwe Vestina azahita abona izindi nshingano zo kwita ku rugo rwe, zo kwita ku nshingano z'urugo, bitume abura umwanya. Noneho ingano y'indirimbo cyangwa se indirimbo bari basanzwe basohora zitangire kugabanuka, cyangwa se zibe zanahagarara ntihagire izindi basohora, bitewe nuko umwanya uzaba wabaye mutoya cyane, kuko bigoye cyane kuba umuntu yakwita ku nshingano z'urugo, ikindi ngo akurikizeho no kwita ku muziki nk'uko byagiye bigaragara ku matsinda atandukanye byagiye biyabaho. Rero mu ngero zigiye zitandukanye z'amatsinda yagiye atandukana, bitewe nuko bamwe muri bo cyangwa se bamwe mu bagize itsinda babaga bakoze ubukwe, babaga bubatse ingo, ubundi kubihuza bikagorana cyane, bigatuma aya matsinda agenda asenyuka niyongere gukorana. Murabyibuka neza itsinda ryari rikunzwe cyane hano mu Rwanda rya Dream Boys ndetse n'itsinda rya Urban Boys, bitewe nuko bamwe mu bari bagize itsinda bagiye bagira inshingano z'urugo, bigatuma bimuka nibongere gukorana. No mu mahanga murarizi itsinda rya P-Square ryarigezwe n'abavandimwe, nabo guhuza byaranze kandi barabavandimwe. Iyo umwe agize izindi nshingano akagira ibindi bintu yerekezamo, biragorana ko bashobora kuba bahuza. Ibyo rero byose abantu bakomeza kugenda babishingiraho bavuga bati uyu Ishimwe Vestina namara gukora ubukwe akabana n'uwo yihebeye, bizagorana yuko azahuza umuziki n'inshingano z'urugo. Bagabishingiraho bavuga yuko ubu bigiye kugorana yuko tuzongera kumva indirimbo nyinshi z'aba bombi baririmbana nk'uko twari dusanzwe tubamenyereye, nk'uko twari dusanzwe twumva indirimbo zabo zikaryohera amatwi kandi zigahumuriza abantu benshi, zikabavura ibikomere, dore yuko ari abahanzi bakunzwe n'abatari bakeya hano mu Rwanda ndetse no mu mahanga, bitewe n'indirimbo zabo zubaka kandi zigafasha benshi. Indi ngingo ya kabiri rero abantu bashingiraho bavuga bati nyamara
aba bombi ntabwo bazongera gukorana. Nuko bavuga bati birashoboka cyane yuko uyu mugabo wa Ishimwe Vestina Idrissa Ouedraogo ashobora kuvuga ati reka twimukire mu gihugu cyacu ubundi tujye gutura muri Burkina Faso, cyangwa se bikaba ngombwa yuko bahitamo kwimukira mu kindi gihugu. Ibi rero bikaba byabangamira imikoranire ye na Kamikazi Dorcas basanzwe bafatanya mu kuririmba indirimbo zo kuramya ndetse no guhimbaza Imana no kuba hafi y'umushinzwe kureberera inyungu zabo Murindahabi Irene. Ibi bikavugwa yuko bishobora kuba imbogamizi ikomeye cyane ishobora gutuma aba bombi umuziki bawuhagarika nibongereye kuwukora ndetse bakaba bawusubika mu by'ukuri. Iki rero ni kimwe mu bintu bikomeje kuvugwa bavuga bati ese koko wa mugani uyu mugabo wa Ishimwe Vestina aramutse avuze ati mugore wanjye nyemerera twimukire muri Burkina Faso cyangwa se twimukire mu kindi gihugu, ubu byagenda bite? Muri kumva twazongera kubona umuziki w'aba bombi? Ibi rero bikaba ari imbogamizi ikomeye cyane, cyangwa se akaba ari bimwe mu bintu abantu bakomeje kugenda bibazaho bavuga bati ibi nabyo byaba bigiye gushyira iherezo kuri iri tsinda rikunzwe n'abatari bakeya ry'abavandimwe babiri Ishimwe Vestina ndetse na Kamikazi Dorcas, dore yuko bamaze kwigarurira imitima y'abatari bakeya, ariko ubu ngubu imitima yabo ikaba itari hamwe. Bari kwibaza uko bizagenda, bibaza niba aba bombi koko bazakomeza gukorana umuziki cyangwa se byaba bigiye kurangirira aha, byaba bigiye kurangira nabo batazongera gukorana, buri wese akajya akora ku giti cye, cyangwa se bakibaza ubundi byazashoboka yuko Kamikazi Dorcas yazabona undi muntu baririmbana bagahuza nk'uko yahuzaga na mukuru we. None se byashoboka yuko bibaye ngombwa ko Ishimwe Vestina akora umuziki wenyine, yazabona undi muntu baririmbana bagahuza, cyangwa se buri wese yajya akora ku giti cye ubundi bagakomeza gushimisha aba bakurikirana? Ibi rero ni ibintu byinshi bikomeje kugenda byibazwa n'abakunzi baba bahanzi n'abakunzi b'umuziki w'aba bahanzi bombi, ariko nanone wakumva ibyo bavuga ukumva ko bifite ishingiro, ukumva yuko mu by'ukuri byumvikana cyane, kandi kuko ukabona yuko bizaba bigoye uyu Ishimwe Vestina namara kubana n'uwo yihebeye ugabo we uvuka mu gihugu cya Burkina Faso Idrissa Ouedraogo, ndetse ukabona ko ari ikintu kizaba gikomeye cyane. Ibi rero bikomeje kugenda bitangazwa mu gihe uyu Ishimwe Vestina akiri mu myiteguro y'ubukwe buzaba ku itariki 5 z'ukwezi kwa karindwi umwaka wa 2025. Nabwo wavuga yuko imyiteguro irimbanyije, abantu bakomeje kwitegura kuzatabura bukwe ari benshi, babakunzi b'umuziki we, umuryango we, ndetse n'abandi batandukanye bikundira iri tsinda, bose bakomeje kwitegura gutaha ubukwe buzaba ku itariki 5 z'ukwezi kwa karindwi umwaka wa 2025. None se wowe niba uri umukunzi wabo cyangwa se ukaba uri umukunzi w'umuziki, uri kumva izi mpamvu abakunzi b'iri tsinda ririmba indirimbo zo kuramya ndetse no guhimbaza Imana Ishimwe Vestina na Kamikazi Dorcas, uri kumva zaba zumvikana, cyangwa se wenda mu by'ukuri nawe wizeye yuko aba bombi bazakomeza guha abanyarwanda ndetse n'abakunzi babo umuziki umeze neza, bagakomeza kubashimisha n'ubundi nk'uko bakomeje kubibagaragariza kuva mu mwaka wa 2018 batangiye umuziki no kugera mu mwaka wa 2022 basohoye indirimbo yabo ya mbere, dore yuko umunyamakuru ukunzwe n'abatari bake ya Murindahabi Irene ari we ushinzwe cyangwa se kuva icyo gihe warushinzwe kureberera inyungu z'umuziki wabo. Nese nawe waba wumva yuko aba bombi bazakomeza kuririmbana nk'uko bisanzwe, cyangwa nawe uri kumva ari impinduka ziza? Ubwo rero nawe bitewe nuko uri kubyumva uraduha igitekerezo cyawe aho hasi muri komenti, uratubwira uko uri kubyumva. Iyo rero niyo nkuru ikomeje kugenda ivugwa n'abatari bakeya, niyo nkuru ikomeje kugenda itigisa imbuga nkoranyambaga, abantu bibaza byinshi bitandukanye ku hazaza h'iri tsinda rikunzwe cyane hano mu Rwanda ndetse no mu mahanga, bavuga bati nyamara bishobora kuba bigiye kugorana, ntabwo bizoroha na busa, bitewe nuko bafite impamvu nyine zumvikana nk'uko umaze kuziyumvira. Hano uri rero ni kuri Magic Media Rwanda nk'ibisanzwe, aho tukugezaho amakuru atandukanye abavugwa mu myidagaduro, abavugwa mu Rwanda ndetse no mu mahanga, tukagenda tugaruka ku bintu bigiye bitandukanye ubikwiriye kumenya by'ingenzi kandi ibyagufasha. Niba ari ubwa mbere ugeze hano rero, cyangwa se ukaba wari warahageze utarakora sabone, uyu niwo mwanya mwiza wo gukora subscribe kugira ngo amakuru meza ugiye uyabona 5 kuri 5. Kandi ikindi, niba wakunze iyi video ukaba wanyuzwe n'ibyo twavuze, ushobora gukora like, share ndetse na comment kugira ngo aya makuru ajye agera ku bantu benshi aho baherereye mu mande zose. Izi sireka ngushimira nkubwire ngo ibiganiro
ibiganiro byacu nakagaruka twiyemeje kukugezaho amakuru azajya bagezweho 5 kuri 5. Ciao ciao.